reka mbagure akantu hano hano ubundi iyo uri kumva ubutumwa bwiza nyine hari ikintu gikomeye kirakiri kuba uyu mwatizo rero sibyo wo muri Kristo Yesu uku kubatizwa sibyo birangira ubundi kangubwire akantu nabonye mu hano bisa nkaho kubatizwa iyo kubatizwa mu mwuka wera sibyo ni Yesu uri kukubatiza niyo uri kubatizwa muri Kristo n'umwuka uri kukubatiza uzi impamvu ndi kubivuga kuko ubutumwa bwiza ntiwamenye ngo uvuke atari umwuka wera ukubyaye urikumva iki kintu tubyarwa n'umwuka ni uri kutubyara sibyo kuko ubundi uko kumva iri jambo ntabwo waryumva umubiri n'umwuka wera uri gukora uyu murimo akakubyara muri Kristo iki cyumba turimo hano ushobora kuza wansuye ngano uburetse sibyo uburetse kabisa hari tundi ndi gukora kuri computer urice turi kumwe urikumva ndi gukora ibintu byinshi cyane urikumva iyo mbirangije ndabona sasa rero nonore karibu karibu wisange tuganire ibyo gute uramuka arumeshi cyane ntago bazi ikintu cyo kumwakira twakwita kumuha karibu kumenye ko hari urikumva ntinje mu cyumba ni muri kumwe ni amasomo akomeye n'abimana bagomba kwigishwa urikumva se kuvuga ngo umwuka wera ninde arangwa n'iki sibyo umuhe karibu atangira je gute noneho je gute atangira kuyobora akuyobora atangira kore atangira kore akuyobora kwigisha kuko nakubwiye ushobora kuza hano tukicarana ariko singwe karibu kagomeza nkaba busy kandi urahari nta nubwo uri kure ariko sindigishwa ibyo kugwa karibu ngo tugendane kuganira nawe sasa rero Reka tubasuhuze inshuti bavandimwe kandi twifuriza amahoro y'Imana amuherereye hose ku isi duhereye hano mu Rwanda mu bihugu duhana imbibi ndetse no ku yindi migabane mukurikirana amasomo turi gutanga muri ino minsi ni amasomo turi gutanga nyine ku kuri Rabajyana Family TV rero mu by'ukuri tuzi ko muri kungukirwa na byinshi mu by'ukuri kandi natwe Imana duha ubuntu ibudusukaho ibudusesekazaho kugira ngo tugire gute kugira ngo natwe tubashe kubagezaho François umeze ute se eh meze neza ndarabagirana n'ukuri ubuntu bw'Imana buri kumwe nanjye amen amen rero mu byukuri ni by'umugisha ngira ngo kuri Rabajyana Family TV tumaze iminsi dusesengura amasomo atandukanye arimo amateka y'imyemerere arimo n'ibindi byinshi ariko muri no minsi turi kwigisha isomo rikomeye yitwa agakiza kukuri agakiza kukuri rero François ngira ngo isomo twari twasojeho twari twasoje ku isomo ryerekana agakiza kiteka twerekana yuko abahawe abakakiriye abakiye agakiza kuwiteka kiteka ntibazigira bacirwa kuwiteka nabera bisumba byose kandi ntago ari abera bari mu bwoko bw'abantu ahubwo bafite kwera kw'Imana kwa kwera gukomeye kwa kwera kuzatuma Imana itwemera iteka ryose ari ubu ngubu Imana irabemera no mu bizaza no ku munsi w'imiruka Imana izabemera ari nta kindi bakoze ahubwo bishingiye kuki bishingiye kuri ako gakize nyine bakiriye so rero François abantu bibajije ibibazo batese mu byukuri ko muvuze yuko ubu kuko ubundi agakiza mu byukuri iyo uvuze ngo ndakijijwe bivuze ko wakijijwe urubanza rw'iteka ese mu byukuri nta rubanza rukiriho urundi ruzaza ngira ngo rero hari amasomo y'imanza tuzerekana hari amasomo y'imanza tuzerekana hari rubanza rwarangiye hari izindi manza ebyiri zidutegereje tuzazigisha mu masomo ari imbere tuyasesengure ariko ndagira ngo ubu ngubu ibi bihe turimo turi mu minsi wenda se ya Pentecote rero ese mu byukuri Pentecote ni iki ntago turi kuvugaho cyane ibya Pentecote ariko nagira ngo tugire ibintu dufashaho abantu tubakureho urujijo
kuko ngira ngo iminsi ya Pentecote nk'ingiyi usanga abantu Francois basenze bari kuvuga ngo ngo tubatizwe ngo mana ngo natwe ngo tubatize ngo muri Pentecote ngo tubatize mu mwuka kuko nyine urumva abantu bakunze gutandukanya bambe kuvangavanga ibintu nk'ibyo ngibyo ngo tubatize mana tubatize tubatize muri uwo muriro wa Pentecote. Francois buriya iri somo ry'imibatizo hari igihe tuzarisesengura turyerekane. Uriya mu mibatizo hari imibatizo irindwi genza yibereka imibatizo irindwi birivuga iremereye tutavuga nonaha rwose ndetse na Pentecote ubwayo ifite amasomo ngira ngo wandika ngo igitabo ariko harakana tujye kwivugira gatoya ku mubatizo w'umwuka n'umuriro. Umubatizo w'umwuka n'iki n'umuriro abantu basobanukirwe kuko hari abantu usanga bavuga cyane cyane uriya mubatizo w'umuriro badasobanukiwe uwo ari wo. Ni byiza rero ko abantu basobanukirwa abantu bashaka kubatizwa mu muriro bakamenya ibyo ari byo. Umubatizo w'umwuka n'umuriro reka ajya tubisome muri Matayo ibice bitatu. Matayo ibice bitatu tugiye kureba imvura imvano y'umubatizo w'umwuka n'umuriro. Sorry kanze ariko dusomere uhere ku murongo wa mbere ugeze kuwa 12. Icyo gihe Yohana Umubatiza araza yigishiriza mu butayu bw'i Yudaya ati mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Kandi niwe wavuzwe n'umuhanuzi Yesaya ngo ijwi ry'urangururira mu butayu ati nimutunganye inzira y'Uwiteka mugorore inzira ze. Kane Yohana yari yambaye umwambaro w'ubwoya bw'ingamiya abukenyeje umushumi ibyo kurya bye byari inzige n'ubuki bw'ubuhura maze ab'i Yerusalemu n'ab'iyudaya yose no mu gihugu cyose giteganye na Yorodani bose barahaguruka bajya hwari ababatiriza mu ruzi rwa Yorodani bavuga ibyaha bakoze. Abonye abafarisayo n'abasadukayo benshi bazanywe no kubatizwa arababaza ati mwabana b'inciramwe ninde wababuriye ngo muhunge umujinya uzatera nuko mwere imbuto zikwiriye abihanye. Ntimukibwire muti dufite Aburahamu niwe sogokuruza. Ndababwira yuko Imana ibasha guhindurira Aburahamu abana muri aya mabuye. Ndetse ubu intorezo igezwe ku bishyitsi by'ibiti. Nuko igiti cyose kitera imbuto nziza kizacibwa kijugunywe mu muriro. Jyeweho ndabatirisha amazi ngo mwihane ariko uzaza hanyuma yanjye andusha ubushobozi ntibinkwiriye no kumutwaza inkweto niwe uzababatirisha umwuka wera n'umuriro. Intara ye iri mu kuboko kwe kandi azeza imbuga ye cyane amasaka ye azayahunikisha azayahunika mu kigega ariko umurama wo azawucanisha umuriro utazima. Aha nababwiye ngo amasomo y'umubatizo tuzagisha ko imibatizo ni myinshi ni irindwi abantu bazi ibiri cyangwa bazi itatu yonyine noneho n'isomo rya Pentecote ryo Francois ni rigari cyane kuko ubundi Pentecote ni ku munsi wa 50 uhereye cya gihe Yesu yagize gute ubundi Pentecote ivuga umunsi w'umusaruro. Kera hari amategeko yigengaga Abisirayeli baraba Abayuda hari igihe rero basaruraga nuko uwo munsi w'umusaruro ukagira gute umunsi w'umusaruro bakaza bakinjoyinga niyo Pentecote ya kera bifite amateka maremare ntabwo tubijyemo uyu munsi. None niyo tuje mu mwuka iyo urebye mu by'ukuri ku munsi wa Pentecote kiragiye benshi cyane bavuga yuko ari itorero muri make urebye ryahagurukiye ryatangiriye ubundi itorero mu by'ukuri itorero
nk'umubiri wa Kristo urebye ritangira n'isezerano rishya cyagiye Yesu agiye gute cyagiye Yesu azuka kuko n'umundi uziko yazutse atuzukanye uziko yabwiye ba Mariya Magdalena ngo ngiye kwa sore ariko cyo twakutanga ofisi Roma ofisiroma itoro ryatangiye ku munsi wa Pentecote cyagihe umwuka wagiye gute yamanukaga akaza mwisi sibyo anawe Yesu wagize gute warugarutse kiragihe ofisiroma itoro ryaratangiye rero umwuka we niwe wabyaye itorero araribyara kandi nawe uzarizamura niwe waje kutangira itorero araribyara azana ubuzima bushya umuryango mushya ku isi w'Imana uravuka ofisiroma itorero Imana ibonye ofisi ku isi koreramo kuko itorero bujya na ofisi y'Imana ku isi aho Imana izatangira services z'ijuru services z'agakiza services zo gukiranuka amavize yo kujya mu ijuru burya yose abonika he abonika mu itorero rero urumva umwuka wera aje ne watanze n'impano z'umurimo hari impano z'umurimo harimo ira mpano ngo habamwe kuba intumwa abandi abahanuzi abandi abigisha abandi ki arangije atanga n'impano z'umwuka hari impano z'umurimo n'impano z'umwuka none sase cyo turi kuvuga cyaje ofisi Roma nibwo itoro ryatangiye ariko Francois nko dukunze kwivuga akenshi urujoro boneka rukaboneka mu ijambo ry'Imana ariko nta wundi wabikoze wa mugani ni satani kugira ngo abantu bagende mu kinyoma Yesu yavuze ngo abantu basitara ku ijambo kandi ari bo byagendeye kubakiza ikintu cyagagukijije ijambo ryagagukijije ukarisitaraho Francois rero twavuze yuko mu byukuri n'abatwumva babizirikane yuko dufite ibintu byinshi cyane byo kuvuga kuri aya matopic ariko tubizize ko tuzabisobanura ariko hagataho rero reka tuvuge ku tuntu tubiri ku jambo ryitwa kubatizwa mu mwuka wera no kubatizwa mu ki mu muriro urumva hano Yohana yari muyigisha uyu ni Yohana umubatiza uri kwigisha ngo yigishije mu butayu bw'Yudaya abwira ngo bihane kuko ubwami bwo mu ijuru uri hafi n'andi magambo menshi cyane hanga no kwiga ubwami bw'Imana si ubwami bw'Imana butandukanye n'ubwami bw'ijuru abantu bakwikenera abajyana Family TV tuzakomeza kubasobanurira ubu bwiru butandukanye ariko François rero tudatinze kuko ni minota buriya nayo iba yirukanka reka tuzize ku murongo hano wakangahe murongo wa 10 yaravuze ngo ndetse ubintorezo igezwe ku bishitsi by'ibiti nuko igiti cyose kirete imbuto nziza kiracibwa kikajugunwa he mu muriro ngenda batrisha kumva ndabatrisha amazi ngo mwihane ari kuzaza hanyuma yanjye andusha ubushobozi ntibinkwiriye ko no kumutwaza inkweto ni uzabatrisha umwuka wera n'umuriro ngira ngo François amatorero cyane cyane ya Pentecote sibyo yatsiteye ku murongo amatorero ya Pentecote ntago rikuvuga mu Rwanda gusa no ku isi iyi interpretation imaze kurimbura abantu benshi yo kuba ngo tubatizwe umwuka no muriro bakabifatanya ubundi bumva ngo kubatizwa umwuka no muriro ubundi basa nkaho kubatizwa umwuka ngo bidahagije bakumva ko kugira ngo ugire imbaraga nyinshi zitwika ariko ubatizwa mu mwuka no muriro hano rero urumva ko iri jambo baryumvise nabi kuko hano Yohani aravuga ngo ni uzaba batirisha umwuka wera n'umuriro bakumva ko ibyo bintu biri hamwe ari ibintu bibiri biri kumwe bizira rimwe bigakorera rimwe mu muntu yego ubundi François tudatinze kubatizwa mu mwuka wa mugani Yohana we yaje abatisha amazi wenda se n'abashumba bafite capacity yo kubatisha abantu amazi wa mugani ariko iyo dusomye hano mu nzandiko z'ubutumwa bwiza muri evangeli tubona ko buri munsi bavuga yuko Yohana we yabatishaga amazi ariko Yesu Kristo we akabatirisha iki umwuka n'umuriro dusoma ibyakozwe n'umwari mwe gatanu Rimwe gatanu kuko
kuko Yohani yabatirishaga amazi ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirishwa umwuka wera. Aha. Mwego muzabatirishwa umwuka wera. Uri kumva? Aha ngaha abantu bumve. Bumve ko nta muriro uriho. Nta muriro urimo. Ku munsi wa Pentecote nta muriro urimo. Sibyo? Ariko arujijano bo bagenda bagira tuza kubasobanurira. Reka tubwire abantu rero kubatirishwa kubatizwa umwuka wera. Ninde ubatiza umwuka wera? Yesu Kristo ni ubatiza umwuka wera. Akubatiza umwuka wera gushakaho iki? Kubatizwa umwuka wera ubundi mu byukuri niko kubatizwa muri Kristo. Abantu babyumve neza. Kubatizwa umwuka wera niko kubatizwa muri Kristo. Yego. Dusomere Abakorinto byakozwe none ubundi 2:38. Petero arabasubiza ati nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu kandi namwe muzahabwe iyi mpano y'umwuka wera. Ha, uri kumva? Mbere na mbere muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu. Mbere na mbere kubatizwa mu izina rya Yesu. Ya Yesu Kristo. Niko kubatizwa mu mwuka wera. Sibyo? Noneho ikintu abantu banze bacyumve neza. Ubundi kubatizwa ni iki? Wenda se mfasha gato. Muri iki gitabo cyacu kijuru ni ryawe ku isomo ry'umubatizo kuvuka bwa kabiri ndumva nani nabisobanuye kitabo kijuru ni ryawe aravuga ngo kubatiza riva mu ijambo ryo mu Kigiriki baptizo risobanura kwinika mu kintu ukarengeza. Uri kumva? Ijambo kubatiza, sibyo? Riva mu Kigiriki mu ijambo ryo mu Kigiriki baptizo. Risobanura kwinika mu kintu ukarengeza. Nibyo bita immersion mu Cyongereza. Kwinika mu kintu cyangwa gute ukarengeza. Muri make ugasa nkaho ubuze wowe sibyo ukaburira muri cyo kintu uri kumva rero Francois urabizi ko twese muri Adamu wa mbere ubundi twe twari twarinikiye muri Adamu wa mbere Imana itubona muri Adamu wa mbere niteka twacirwaga aho ryari Adamu wa mbere turi abanyabyaha rero ubwo Kristo yapfaga na dusomere abaroma 6:63 6:63 6:63 4 6 nimuzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatijwe no mu rupfu rwe nuko rero kubwo umubatizo twahambanye nawe mu rupfu rwe kugira ngo nkuko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa data wa twese aba ari nako natwe tugendera mu bugingo bushya. Yes, yes. Urumva twabatirijwe muri kwe kubatizwa muri Kristo sasa rero n'ukubatizwa urumva twabatijwe mu rupfu rwe kuko burya apfa ntiyapfuye wenyine. Buje iringiri mu byukuri Francois naryo shingiro ry'ubutumwa bwiza yuko ubwo yapfaga twapfanye nawe ahambwe twahambanwe nawe azute twazukanye nawe umuntu burya wigishijwe sasare wigishijwe neza umuntu wa Kristo akawakira abaho avukwa kabiri uwo muntu rero ni nawe wenyine wemerewe kubatizwa mu mazi nk'ikimenyetso nk'ikimenyetso cy'umurimo wakorewe hehe imbere kibyabere imbere buriya abantu benshi cyane babatizwa bataravuka kabiri
kuko umwatizo w'ukuri ufata ura muntu wo muri Adamu wa mbere ukamuhamba. Dusome gatandatu kandi tumenye iki yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurweho twe kugumya kuba imbata z'ibyaha. Umuntu wa mbere yakuweho ariko amadini umuntu aramuzura. Tumaze imitwigisha isomo ry'agakiza ry'uburyo uyu muntu impamvu yakuweho nuko Kristo yahindutse cyaha ku bwacu amaze gukurwaho ku musaraba. Kuko byose byabaye n'ukwizera yarabikoze ariko bikorera rero agakiza n'ukubyizera ikiremwa nimba ari umuntu wa mbere yarakuweho bivuze ngo uriho ariho mu gukiranuka kw'Imana. Uyu ngewe Christophe kuko nizera uyu murimo am new creation sibyo icyo kiremwa gishye rero imbere y'Imana kirera. Uyu muntu rero urupfu nihambwa nizuka byo muri Kristo nabatijwemo nazutse ngo mfite ngo wagende muri new life ubuzima buke bra buzima buke buvugwa n'ubuherero abantu bagira ngo no kugenda ngo umeze gutya ngo utavuga nabi n'ubuzima bwo muri Kristo ibya mbere byo muri Adamu wa mbere byararangiye hariho ibishye byo muri ryo muri Kristo. François rero uwo ni umubatizo birivuga dusomere nanone abakorinto ba kabiri ibice 12 mu 13 nabambere abakorinto ba mbere ibice 12 mu 13 aravuga ngo kuko mu mwuka umwe twese arimo twabatirijwe kuba umubiri umwe naho twaba abayuda cyangwa abagiriki naho twaba imbata cyangwa abo mudendezo kandi twese twujuje umwuka umwe. Ijambo ryiza cyane sibyo twese rero Paul ari kuvuga itororo ry'Imana abanabize ntago sukuva ngo n'isi yose twese mu mwuka umwe twese arimo twabatirijwe kuba umubiri umwe sibyo twese burya abantu twizeye urikumva tukabatizwa uriye mu batizo muri Kristo abantu byumve neza uwo muri Yesu Kristo. Kubatizwa muri Yesu Kristo ni kiriro ni ukubatirizwa mu rupfu rwe ihambwa rye n'izuka rye muri make ni ukwizera ibyo Kristo yadukoreye atanga agakiza gashingiye mu rupfu rwe ihambwa rye n'izuka rye. Abantu bose bizeye Kristo bakemera kwinjira muri uwo mubatizo uhanye n'ibyo dukoreye sibyo abo ngabo bagize bate abo ngabo baravutse yego baravutse uyu ni umubatizo ushakira Imana urubyaro yego ni umubatizo ubatizwa ukava mutakira uwa mbere ni umubatizo twabatijwe dusiga identite ya mbere y'urupfu identite yo kurimbuka identite y'ubwadamu bwa mbere tuyisiga mu mvu ku musaraba sibyo urubyaro rwabonetse nibo bitwa abana b'Imana. Twamonye yuko ku munsi wa Pentecote Imana yabonye famiye y'urubyaro kuko itorero ryavutse ku munsi wa Pentecote ni umuryango mushasha utarigeze ubaho Imana yabonye ku isi y'abantu bafite ADN y'Imana bafite ubuzima na kamere bya data bari bafite ubugingo buhoraho ntabwo bazabugira bafite ubugingo buhoraho kuko bafite zowe n'ubuzima bw'Imana bari bafite muri bo bafite umwuka wera ari umwuka wa data ari umwuka wa Kristo ntabwo badasanzwe. Sasa rero twese abizeye twabatirijwe muri uwo mwuka umwe sibyo kuba umubiri umwe uyu mubiri uvugwa ni wa muri wandi wa Kristo niryo ryatorero buriya nubwo ari amadini menshi eka tuvuga amatorero menshi cyane kubera bose bashobora kujya amazina atandukanye ariko umubiri ni umwe kandi bafite kwizera kumwe bafite n'umwuka umwe kuko babatijwe iki babatijwe umwuka umwe bahinduka umubiri umwe naho baba ngo bayuda cyangwa bagira iki naho baba imbata cyangwa umudendezo. Icya kabiri rero bujujwe umwuka umwe François sasa rero ikintu nagomba gutandukanya
abantu bazi ngo habanza ngo kubatizwa bamwe ngo habanza kuzuzwa hajya ngo habanza iki ubundi babanza sinzi ko bacurikanga izizambatiza umwuka mana mbatiza kuki gitambatiza ubatizwa mu mwuka iyo uri kubwirwa Kristo nta mwana w'Imana ubatizwa mu mwuka wera umupagani ubatizwa mu mwuka sibyo kuko abari kubatizwa muri Kristo uko kurengerwa kugenda ukabura muri Adamu wa mbere ukaza ukakira new identity muri Kristo kwa twize ko kubatizwa ni ukurengerwa ni ukurengeza ikintu twese twaburiye muri Kristo sibyo ubwo yapfaga birangira tuje muri we neza neza nyine tubatizwa muri we abagalatiya 3:27 ngo twambaye Kristo adusome abagalatiya 3:27 3:27 ngo kuko mwese ababatirijwe muri Kristo muba mwambaye Kristo eh ababatirijwe muri Kristo twambaye Kristo rero aya matereme naza gucanga ntatanduko niri hagati yo kubatirizwa muri Kristo no kubatizwa mu kawira ahangaha kuko Yesu Kristo nanone dusomere abakorinto ba 2:5-17 5:17 aravuga umuntu wese yari muri Kristo abari 3:17 3:17 nuko rero umwami niwe mwuka kandi aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo umwami niwe mwuka sibyo umwami niwe mwuka abakoni bakabiga 3:17 umwami niwe mwuka niwe mwuka umwami niwe mwuka umwami niwe mwuka cyo nasomaga yego aka masome aravuga ngo nuko rero umwami niwe mwuka nibyo kandi aho umwuka umwami ari niwe ari umudendezo umwami niwe mwuka babyumva none twabatirijwe ababatirijwe muri Kristo babamba iki babambaye Kristo kubatizwa immersion nta mupagani ubatizwa mu kawera sorry nta mwana w'Imana ubatizwa mu kawera sorry imbuke nshaka kuvuga kuko kubatizwa mu mwuka Imana ibiri kukuvana mu mubatizo w'urupfu rwo kwa Adamu wa mbere ubamo iri kukubatiza kugira ngo uvuke birumvikana umubatizo twikuremo ngo niki ngo mana ngo ndu umwana wawe ngo ariko ngo ntiwigeze umbatiza umwuka wera ngo dore naje kanyarira ndakwingize nanyu umbatize kuki abandi babatije nge ntumbatize kuko hari ikosa ryo kwibwira ko kubatizwa umwuka wera ngo ari ukuvuga mu zindi ndimi cyangwa ari ukuvuga mu ndimi z'umwuka wera zira ndimi birivuga indimi turazemera nanjye nanjye ndazivuga mvuga mu rurimi rutamenyekana hari izindi ndimi sibyo hari indimi zamenyekana najyo bura iyo tubivuze abari impamvu zitandukanye sasa rero François kuko isomo riri mu bintu byinshi cyane twavuze ko twazajyamo no gutaka kugira ngo tunyaruke ngo kuko mu mwuka umwe twese arimo twabatirijwe ku mubiri umwe sibyo iyo turi kumva ubutumwa bwiza bwa Kristo gurupfu rwo nihambwa ryo ko niyo shingiro ry'ubutumwa bwiza tukagira imana tugahura n'umuntu ubizi neza tukinjiramo birangira nyine uko kubyemera n'ukwemera kubatizwa muri Kristo kwemera ko burya za yamvura y'inkoni yamuguyeho nawe wari muri we apfa burya mwarapfanya ahambwe murahambanwa azutsuzuka nawe uriya munsi sibyo uburi kubatizwa muri Kristo uri no kujya gute uri no kubatizwa mu ki mwuka we reka mabwire akantu hano ubundi iyo uri kumva ubutumwa bwiza nyine hari ikintu gikomeye kiba kiri kuba uyu mubatizo rero sibyo
wo muri Kristo Yesu uku kubatizwa sibyo birangira ubundi kangubwire harakano nabonye muhanu bisa nkaho kubatizwa iyo kubatizwa mu mwuka wera sibyo ni Yesu uri kukubatiza niyo uri kubatizwa muri Kristo n'umwuka uri kukubatiza uzi impamvu ndi kubivuga kuko ubutumwa bwiza ntibomenye ngo uvuke atari umwuka wera ukubyaye kumva iki kintu tubyarwa n'umwuka ni uri kutubyara sibyo kuko ubundi uko kumva iri jambo ntago waryumva umubiri n'umwuka wera uburi gukora uyu murimo akakubyara muri Kristo nanone bikarangira ngo ni Kristo nawe uburi kukubatiza mu mwuka wera niba usanga ngo abamwemeye bakize izina rye yabushoze uko kubana b'Imana kubatizwa muri Kristo ubu mwana w'umwuka sibyo no kubatizwa mu mwuka wera ubu mwana wa Kristo urikumva ibintu ukuntu bigiye bigize ari jambo wavuze utangira ubabwira ko ku munsi wa Pentecote ariho itorero ryari ritangiye ofisieroma ese kuki hano umuntu yakwibaza ati kuki ritatangiye cyagiye Yesu yarayigishaga ari kwisi aha byumvikane neza umwuka wera ataraza nta torero ryariho kuko itorero ni naba ni nahabana b'Imana baba bari abana b'Imana rero babonetse kiriya gihe umwuka wera amaze kuza arababyara urakoze cyane aha ngaha icyo gihe nta mwana wari uhari w'Imana uretse Yesu wenyine erega itorero itorero ya itorero ni ecclesia nko bivuga bisobanurwa ecclesia rero ni famille ni ihuriro ni ihuriro ni nasambuma y'abana ariko bande b'Imana imbuto z'Imana rero Yesu burari isezerano rya kera twibutsa uko ryarangiye ku musaraba ntago ryanjye cyagiye ngo ntago ryanjye muri Mateyo hariye isezerano rya kera ryarangiye ku musaraba irishya ritangira Yesu agize gute azutse none rero burya Yesu azuka icyo natanye mvuga umurimo yaye yawurangije rwose n'abana nka bari bari barize babonetse kuko uzi ko anazuka yazukanye abantu benshi cyane nabo bari mu itorero ariko navuze ni ofisi ya Roma ni ku munsi wande wa Pentecote sasa re Francois icyo navugaga hano rero kiryoshye kandi tumaze kumva ko twabatijwe mu mwuka kuko mu mwuka umwe arimo twabatirijwe cyagiye twizeraga Kristo Francois mera abefeso rimwe murongo wa 13 niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri ari ryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu kandi mumaze kwizera niwe bashyizeho ikimenyetso ari cyo mwuka wera mwasezeranijwe niwe wagize gute mumaze kwizera ku kanya mwahise mubatizwa muhabwa wa mwuka wera sasa rero hari ikintu kitwa rero urumva iyo umaze kwizera sibyo otomatikoma uba wabatijwe muri umwuka ariko kwatwa muri Kristo noneho sasa rero ngo naho twabimbata cyangwa mudendezo kandi twese twujujwe umwuka umwe faraswa rero urabona ushobora kwinikwa mu mazi ariko ntusome nyeri ngo wuzure kandi uri hehe uri mu mazi sibyo none kugira ngo amazi akujyemo ni ikindi urabona kubatizwa inigenero tubatizwa umwuka wera tubatijwa muri Kristo Yesu umuntu wese utarabatijwa umwuka wera ntabwo ari mu mubiri umwe ntari mu itorero ry'Imana mu makeye se ngibise kuko umwuka umwe arimo twabatirijwe ku mubiri umwe nta nubwo bambaye Kristo kandi kwambara Kristo ni ukwambara gukenera ku Imana uburu wera none sasa rero hari noneho twujujwe umwuka umwe kuzura umwuka rero ni ikindi kintu kiba sibyo ubwa kabiri ari naho abuze umwuka wera basho no kuvuga izindimi kuko buze umwuka wera intumwe turebye dusanga zabatijwe rimwe ari sibyo ariko zuzuza umwuka wera mu bice bigize gute bitandukanye ubundi umuntu ahora umwana w'Imana ahora yuzura iki umwuka wera ariko ntahora batizwa umwatizo uba once for all kandi uba muri Kristo Francois rero icyo tugishye ku ruhande nubwo twakivugaho byinshi twigarukire rero kuri wa mubatizo wundi wa kabiri wo muri Matayo
ari wo mwatizo w'ikiwumuriro ari na utewe ubwoba Francois rero ya birakomeye reka tubwire abantu rero Francois Yohana ari kubwira abantu ababwiye ubutumwa bwiza sibyo mu butumwa bwiza rero harimo n'imibatizo ibiri ari naho twakuye isomo twari twatangira ivuga buryo abize Kristo twamaze gukurwaho iki urubanza sibyo twe rero twakuye urubanza muri ngo nta rundi rubanza ruzaza ubundi ijambo urubanza turasobanura iyo tuvuze urubanza burya ari naho basobanura ko umuriro nanone uburyo akenshi umuriro usobanura urubanza farakoro Yesu yarangije ibintu byose akapfira abantu akabishyura ibyaha akadukura urubanza rw'iteka bivuze ngo byarangira ngo nta rundi rubanza ruhari rurahari urubanza rurahari yako kugira ngo urwo rubanza ruveho nkuko twabivuze ariho twavugaga ko agakiza gakuraho urwo rubanza kugira ngo urwo rubanza rutabaho ubanza ukabona agakiza agakiza nta kundi ukabona utari ukwizera imirimo Yesu yakoze ni ukuvuga iki urubanza rurahari kuko abantu bose ntabwo bizera ibyo Yesu yakoze ni nabyo rero tugiye gusobanuramo hano ngo ugende batirisha amazi ngo mwihane ari kuzaza hanyuma yanjye azandusha andusha ubushobozi ntiyumwe no kumutwaza inkweto nibuza batirisha iki umwuka wera n'umuriro reka rero tubwire abantu bavandimwe Yesu Kristo yaraje aravuga ngo nje kubatiza abantu sibyo mbere na mbere mu mwuka kubatiza abantu mu mwuka ni ukubabyara sibyo iyo wizeye Kristo imbuto nshyakira aboneka urabuka umwana w'Imana aryo rya toro twavuze rikaboneka yego abo bantu rero bavutse sibyo uwo mubatizo Yohana we yabati wanje ni uwamazi amazi gusa ariko wewe azaza abatizo umwuka abantu bose babatizwa umwuka rero bavuze wa kabiri nimwe se bavuze ngo abo ntibabyawe n'inyama n'amaraso babyawe n'Imana sibyo nibyo Yesu yavuze ngo ni ukwinda kubwira yuko utabyawe n'amazi n'umwuka sibyo amazi yo tuzayavuga ubutaha neza ni somo tuzasesengura ko kubyarwa n'umwuka kuko Imana ni umwuka nabo yabyaye ibabyara mu buryo bw'umwuka urubyaro rw'umwuka kagiye gutera ukaboneka biciye muri nde muri Kristo Yesu Yesu rero ni utubyara yego atubyaje umwuka we sibyo tukavuka turubyaro rw'umwuka nibyo twasobanuye abavutse babyawe n'umwuka mu mwuka umwe babari mu mubiri umwe ari we Kristo bafite umwami umwe umwuka umwe no kwizera kumwe n'ikiringiro kimwe abo niwe toro ry'Imana bari ku isi ariko sasa rero abongabo ngo aza ngo nuza batije umwuka intara ye iri mu kuboko kwe kandi azeza imbuga ye cyane amasaka ye ayahunika mu kigega abo bavutse nibo masaka nibo mbuto nziza zihunitswe mu kigega ikigega kivugwa ni ijuru bazajyamo nibwo buturo bw'imbuto nziza imbuto nziza aho zizabiteka ikigega zizabikwamo niki ni ijuru abantu bari kumva izi mbuto nziza ikigega zizabikwamo niki ni ijuru za mbuto nziza sibyo zabatijwe mu mwatizo w'umwuka ni imbuto nziza rwa rubyaro rwabyawe n'imbuto nzima nyine zizajya mu kigega ari ryo juru kuko nta bundi buturo bw'imbuto nziza ni ijuru tuzajyamo sasa rero none bavuze umurama nawo azawucanisha iki umuriro utazima gucanisha umuriro utazima rero niwo mubatizo wa kabiri ubiciwe abantu bose batabatijwe mu mwuka donka abantu bamenye ko uriya murama ni ibintu by'imyanda biba byasigaye yego ibyo myanda rero nukwitwika tubwire abantu ibintu bikomeye bavandimwe ahantu tuhitondere kandi tujye no gusoza kugira ngo tutatinda cyane muri isomo bantu mufata umubatizo w'umwuka wera mukawuvanga n'umubatizo w'umuriro ni mubivaneho buriya iyo tuvuze iyo birivuze ijambo akenshi umuriro umurira henshi cyane ibivuze jijoma umuriro ni urubanza
iyo uvuze ngo mana ngo mbatiza mu mwuka no mu muriro ntago imana yabikora oya nibinahuye kubera ko wamaze kubatizwa mwuka ntago yakubatiza mu muriro wahurira hese n'uwo muriro uyu muriro sibyo uzabatizwa ngo uzabatizwa umurama umurama ni iki ni bikatsikatsi ni ibintu by'umubiri bidafite iki imbuto mw'imbere imbuto ivugwa ni ijambo ry'Imana ryatubyaye ariwe Kristo ibi birumvikana rwose iyi mirama ni abantu b'imibiri imisa abakore no mbere 15 bavuga ngo guhera 45 kugeza 50 ngo ni abantu bakamere ngo nk'ukwijura ari niko nabijuru bandi bari bari kuvuga Yesu Kristo ni imbuto ye ngo nk'uko nawe nk'uko ngo ubutakari niko no butaka bandi bari hari abantu rero muri Adamu wa mbere batavuse ubwa kabiri sibyo batakiriye umurimo w'agakiza abo ngabo ntibigeze bavuka ubwa kabiri ntibabatizwe mwuka sibyo abo ngabo ni minara ni miramo bantu rero mujye muvuga ngo Pentecote yacu ngo umuriro rwose ngo turawushaka ni indirimbo zarahimbwe no mu bitabo zirimo imibatizo ibiri yo mu mwuka no mu muriro ntibaho pasteri bishop apotre nuhamagara abantu bawe ngo babatize mu mwuka no mu muriro icyo ni kinyumu zabashyizeho ni nko kuvuga ngo muze mbahijuru kandi mbarimburi kubatiza abantu mu muriro nuko bateza muri Gehinomu uyu muruvugo hano niwo mubatizo wa nyuma ugenewe isi yose abantu bagize ibyago byo kutabatizwa mwuka wera ngo batizwe muri Kristo bazabatizwa umubatizo wa kabiki w'umuriro ariwo mubatizo wo kurimbuka wa Gehinomu ikindi tuzakosora abantu ngo umwuka wera amanuka ngo yaje ngo mwishusho yibirimi by'umuriro bagira ngo yaje mu muriro izo ndimi z'umuriro ziriye ndimi sibyo ngo muri likeness ngo zisa ntabwo zira ndimi zaje ariyo miriro wabatirijwemo ni mudakujya mukora analyze ngo mwitonde muzajya mutsitara ndebera ibihumbi genza abantu b'abapanekote ku isi ntabwo ndi kuvuga mu Rwanda gusa nza abantu bajye bavuga ngo mana ngo utubatize mu muriro mwavuga ngo mwakwandika Pentecote mukete muzana ibirimi by'imiriro mukabizana kandi uyu mubatizo uvugwa uramutse bate Yesu akubatije mu muriro abakujyanye Gehinomu umubatizo w'umuriro hari igihe tujya aho ngaho tukigira abanyamwuka cyane tukuze ngo tubatizwe ngo mu muriro bavandimwe ntago ari byo sibyo zira andi mizaje sibyo zisa kwari kugira ngo babone sinye yuko akariko ni indimi sibyo indimi tongues urikumva indimi kugira ngo babone sinye but not fire kuko five ga judgment ntago ari umuriro waje ni indimi nta nubwo zari umuriro zari muri likeness semblable rero kuko tujye dukwanarize tukajya dufatira n'amarangamutima tukabirundaho ngo ni umuriro iki kintu gicike mu itorero rya Pentecote ku isi duhere mu Rwanda ariko twumva umunsi genza amakuru atwaye ngo manura umwuka n'umuriro ngo manura umwuka n'umuriro aho ngahari ikintu ngo manura umwuka hari ikintu nagira ngo mvuge hari indirimbo iryoshye cyane baririmba ngo mwuka wera ngo manuka ngo imitima yacu ibone kandi abantu babiririmba ukumva ngo nabantu ngo babarukore ngo bafite agakiza babana b'Imana ngo bavutse ubwa kabiri iyi ndirimbo rwose ni nziza iraryoshye ariko ibyivuga bitandukanye nuko ibintu biri iyo wavutse ubwa kabiri umwuka wera abatuye muri wowe yes rero nkuko twamaze kubivuga kuvuka mu mwuka wera uvuka rimwe rizima so gusa abo bantu bavutse ubwa kabiri twabonye muri mu Efeso 1:13 sibyo iyo hari n'ikimenyetso kituriho cy'umwuka wera by the way sibyo
nta nubwo ikimenyetso cy'inyamaswa cyatujyaho twebwe kuko twamaze kuvuga kabiri sibyo gusa nanone abana b'Imana bavutse hari ukuntu bigishwa sibyo guhakariwa umwuka wera mbari kumvuga sibyo aho bagiye bavuga ngo gusa ngo mwakire umwuka wera mumaze kwizera ni abundi abantu bagira ngo hari ngo nukubwira ngo urabona umwuka wera faraka nk'urugero iki cyumba turimo hano ushobora kuza wansuye ngo uburetse sibyo uburetse kabisa hari tundi ndi gukora kuri computer urice turi kumwe uri kumva ndi gukora ibintu byinshi cyane uri kumva iyo mbirangije ndabona sasa rero nonore karibu karibu wisange tuganire ibyo gute wera umuka ari umbeshi cyane ntago bazi ikintu cyo kumwakira twakwita kumuha karibu kumenye ko hari uri kumva ntinje mu cyumba ni muri kumwe ni amasomo akomeye n'Imana bagomba kwigishwa uri kumva se kuvuga ngo umuka wera ninde arangwa n'iki sibyo umuhe karibu atangira je gute noneho je gute atangira kuyobora atangira kore akuyobora kwigisha kuko nakubwiye ushobora kuza hano tukicarana ako singwe karibu kagomeza nkaba busy kandi urahari nta nubwo uri kure ariko sindigishwa ibyo kugwa karibu ngo tugendane kuganira nawe sasa rero kubatizwa umwuka wera kwakira umwuka wera kuzu umwuka wera ni ibintu bikwiye gusobanuka bitakwiye kujya gute kuvangavangwa ikintu gitangaje abantu bavuga ngo barakijijwe sibyo usanga ikintu bahiga bajya mu butayu gushakisha ngo ni ukubatizwa umwuka wera kandi nicyo wahawe mbere nimba warakijijwe koko abo ukwiye kwigishwa ni gute ngiye kukaribisha umwuka wera ni gute ngiye no kuzura umwuka wera porojyaga ngo ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana ngo no kubana no gusabana iriya komuniyoni niyo basabaga gusabana n'umwuka wera bibane namwe mwese erega ahangaha niho ijambo rivuga ko umwuka wera iyo bavuze umu person umva ko ari umuntu mu mwuka arahari hari umuntu uhari siyo bamusi bavuga ngo ntimugateze umwuka wera agahinda nuko agira amaranga mutima aravuga arumva numwigisha n'umuntu yakwigisha ari robo ari kimeze numwigisha iza bakamfata numuhoza ni numuhoza urikumva akumva muri make François rero urumva we twaje ngo tuvane iyo confusion ubuzima bwe nuko urabona niwe ubana ni umwuka wera niwe ubana ni itorero niwe uryigisha niwe uzarivana no mwise akarizamura niwe byose niwe uzana kuba kwa data muri twe n'umwuka wera mbere na Yesu Kristo Holy Spirit nose kuki Yesu amaze kuzuka atavuze ngo nabirangije ni mugende namaze kubagira bera ikize nuko ngenda nkaza data ubumana bugatura muri mwebwe muri fullness uri kumva akazi akabana nawe none se ubudahangarwa bw'itorero ku bitoro rya mbere ryabanje gufesinga ubwami bwa Roma uri kumva bugashinga doctrine ya Kristo kuba muri kigihe natwe umukara ariko dukoresha no guhishura ibitegeze bishuka ku isi niki no kubera iki Holy Spirit umwuka wera François rero reka dusoze hano tuvuga ngo tuzakomeza ubutaha ariko tubabwira ngo sibyo kubatizwa umwuka wera bavandimwe nicyo gikorwa cya mbere niko kubatizwa muri Kristo Yesu sibyo wamara kubatizwa umwuka wera uhinduka umubiri umwe n'itoro ryo ku isi yose ubuje muri Universal Church ugizwe n'umubiri wande wa Kristo nawe uru rugingo rumwe none kino gihe rero ufite kwizera kwa Kristo sibyo ubufite uri umukiranutsi uburi imbuto y'Imana cyagiye rero ubugize gute Imana igute ikwicaza mu ijuru muri umwuka uri kumva ubufite ijuru jana ku ijana ndetse yewe ngo n'ingwate ubifite ariwo mwuka nyine ukumva se uwo muntu we n'umwana w'Imana jana ku ijana ntashobora kurimbuka aba yakuru ubanza rwa mbere abantu be bataravuka ubwa kabiri ni abantu batigeze babatizwa umubatizo wa mbere abo ngabo bazabatizwa iki umubatizo w'iki w'umuriro ariwo mubatizo wande wa Gehinomu iyi confusion ikwiye kuva mu bantu nk'ubungubu dore muri Pentecote abantu buzasanga barimo barira abapasi bari kubarambika ibiganza ngo nibatizwe umwuka wera n'umuriro
ibyo ni bizira ni kwa kutamye ijambo ry'Imana ni kwa gucurikanga ibintu aricyo gitumubona abantu bakubitika bari mu madini ugasanga abantu wa mugani bafite n'abadayimoni kandi bari mu nsengero waye mwacurise ijambo ry'Imana kandi satana areba niba utazi ijambo ry'Imana akagukoresha akakwegesploata kandi reba nk'aka kantu ko gutsitara ngo ko gutsitara kubatizwa mu muriro twagwe ko andi matizo tuzabigisha muri somo ariko abantu nibamenye ukuri sasa rero Pentecote yawe mbere na mbere ubanze unezerwe yuko mu byukuri wabatirijwe muri Kristo sibyo mukawe uri mu itoro ry'Imana ikirika ngubwire nta muntu ntago umukaro yakuza mutari uwera ntago bishoboka umukawe ari umuntu wera umukawe mbere ko akuza mu aragutunganya akagutunganya agatunganya wa muntu w'imbere kugira ngo iki ya seed ya masaka ajye gute aboneke ari amasaka nabera bisumba byose bavandimwe ibintu bisobanuke sasa rero abo rero bari muri amasaka sibyo ayo masaka nyine uyu munsi ni wo muryango w'Imana iri ku isi niyo office y'Imana iri ku isi nibo babasha gutanga ijuru kuko nabo bararifite nibo bagusengera wa mugani sibyo ukabasha no kuzura za mpano kuko nabo sibyo barazifite so rero bavandimwe ngira ngo turi kwitegura n'ububyutse bukomeye cyane bwo mu minsi bwo gutegura itoro rya Kristo rizagira imbaraga mugomba kuba muzi gutandukanya bene ama concept reke tuhemere utaha tuzabasobanure imatizo yose uko ingana kuko twumvise na Paul yavuze ngo kubatirizwa bapfuye nabyo bivuga hari kubatizwa hari imatizo ikomeye igiye itandukanye hari umatizo wa Mose itoro rya mbere ryabatijwe muri ya nyanja arabatijwe muri Mose ni imbatizo myinshi cyane arije tuzafata amasomo y'iki imbatizo ariko byibura ako kantu kave mu rujijo kuba bane mu kintu kitwa ngo umbatizo w'umwuka wera n'umuriro ni ibintu njya mbona abantu bashyiramo imbaraga nyamara ngewe nkabona izo mbaraga abantu barimo uwo muriro mwuzuye ntago ari umuriro mwiza nubwo mwibwira ngo abenshi cyane munabyujamo muri kamere aba nabo wa mugari mukabatizwa uwo muriro tutaza uvuye ariko bavandimwe reka Pentecote itubere Pentecote yo kumenya ukuri Pentecote yo kumenya ukuri Pentecote yo gushirwa umwuka wera ninde Pentecote yo kumenya Kristo Yesu yadukoreye iki sibyo Pentecote yo kunezererwa kiriya kigega twakizwemo ariyo juru mu byo mwuka bavandimwe reka aya masomo tuzayakomeza ubutaha n'ubundi gusa Yesu avuze ngo muzamye ukuri kuri kuzabatura kangubwire iyo ukuri kwakujemo ubaturwa ingoyi yari yose ngira ngo rero nicyo nakwifuriza buri muntu wese aho aherereye Francois ngira ngo uko niko kuri ano kwe kumenya abantu bamenye ko bo ari ya masaka yashyizwe mu kigega ubundi rwose kuvuga mu ndimi ni ibintu rwose umwuka wera akuzanira nk'ikimenyetso ukivugira mu ndimi rero umunsi uvuze mu ndimi ntabwo uvuze ngo nigubatijwe rwose ducurukura ibintu sibyo aya ni amasomo tuzagenda turushaho kumenya umunsi ku munsi iyo ubatijwe muri Kristo wambaye Kristo ege Francois wamuganiye kandi ubwo ntubazi ko twambaye Kristo twambaye kwera kwe twambaye gukiranuka kwe iyi Imana turebye ibona dusa nk'ayo twambaye kwera kwayo ura n'umwambaro utajya wandura ura n'umwambaro ni yakanzu ya Kristo twambaye Imana turebye turabera nk'uko yera ura ntaga n'umwambaro ura mwambaro ntujya wandura na gatoya iriya kanzu y'ubukwe tuzaba twambaye ku munsi wa munsi ubukwe bw'umwana w'intama ura munsi ubukwe bw'umwana w'umwami nta nubwo abantu bagizi dura twamba ubushwambagara bwacu ayo mpamvu barimba ngo umwuka wera ngo ngwino ngutwike ibyaha ngo ngwino ugere gute ngo ngo ntago bazi ubuzima bushya bw'ikiremwa gishya abavandimwe dukwiye kumenya ukuri kuri kukatubatura Francois rero ngira ngo reka wenda se amasomo ngira ngo dushinje kuri isomo ry'urubanza twavuze judgment ari nawo muriro hari amasomo y'imanza tuzakomeza kuri Rabagirana Family TV sibyo kuri Rabagirana Family TV twatangiye kwinzika ku isomo ry'agakiza rero tugiye no gusobanura imanza zizagenda gute ubundi imanza zizagenda gute hari imanza abantu biteze zitazigira ziba kuko muri munsi abantu bafite urujijo kuri concept y'icyaha ariko Francois nibyo twasobanuye kuri Rabagirana Family TV abantu bafite urujijo kuri concept y'icyaha ni iki amategeko ni iki agakiza ni iki kwihana ni iki gutsinishirizwa ni iki gukiranuka ni iki hari amasomo abantu bafiteho urujijo ibibazo ni byinshi cyane ariko nk'iki gitabo cyabisobanura neza kabisa kandi nko kuri library ya DPR cyari bazagisangayo rero niba na concept uteza umubatizo ni iki umubatizo wo kubatizwa ni iki
Mama sorry konsepute z'umwatizo niki hari amaterime abantu bagenda bitiranya bakitiranya kwihana no kwatura ibya bakitiranya gakiza bakitiranya gusirishirizwa bakitiranya ibintu byinshi cyane kugeza naho bihamagarira Gehinomu ngo nize bazi ngo rekwakimuka wera rero ngira ngo abantu nibasobanukirwe ibyo bintu byibura mu makeya tuvuzeho gato ariko wabonese kurira abajya na Family TV amasomo hari agimbitse ariko nibitabo birahari bisobanuye ibyo amasomo nka ngaho nk'ikintu akivuze kijuru n'ijyawe no kuri depekirari hari ikindi gitabo gikomeye cy'Imana y'ukuri Imana y'iki gihe Imana y'ukuri ni Imana y'iki gihe kuko iyo tuvuze ngo Imana y'iki gihe nuko hari indi Imana yaje iravangavanga itanga kandi dogitrine ko twabwe ko hariho na Yesu wundi hariho na Yesu wundi atari Yesu umwana w'Imana kandi nawe aravuga hariho n'umwuka wundi abantu benshi bagiye babatizwamo atari umwuka wera hariho n'inyigisho zindi zigishwa zicurikanga Bibiliya ariko uko kuri kose kurahari tujye tubwira n'abantu ngo n'abashaka bajye baza batubaze Francois ngira ngo n'abadushaka baratubona kuri nimero yacu nka nimero yanjye ni 07 85 635 4 820 07 85 635 4 820 0 78 30 79 83 0 78 30 79 83 So rero mugiye Pentecote nziza muzura Yesu Kristo muzura Yesu Kristo muzura umwuka wera muzura ukuri muzura ijambo ry'umucyo ijambo ry'ubuzima riba batura ku ngoyi no ku kibi icyo cyose niyo Pentecote nziza mbifuje murakoze cyane. Amen.